Kugafata si ibi bizagusaba kubyuka ngo ubyukane igitego cyo mu nzozi, uzihiringa, uzarara amajoro, uzaririra ku mabaraza y'abakire, wemere wubahe uruta umwana washyigikiwe agukoresha gutuka, ariko uzagafata. Rekana n'umuvuduko w'ubwonko buragushuka buti: "Mbe Gerard Mwamba utamitse buto?" Aho niwibwira ngo uzagafata buti: "Ibyo ni ubusanya busa, birasanzwe, buri wese niko aba abizi," tukarinda dusaza tutabizi, tukavunika no mu busaza kandi twagasazishijwe n'ibyo twakoze. Dore ndaganya amanywa nijoro, amafaranga nafasheho menshi ni mu nzozi, umutinda arota arya. None dote business zahombye kandi ari nazo nashoyemo. Shyuhu, uru ni urugamba mu zindi, uru ni urugamba rugusaza ukisanga byanze, ugashoka imyotsi ngo ukunde wiyibagiza agahinda. Njye Gerard, iyo myotsi nizangerera mu bihaha, ningira agahinda nkatura imivugo n'ibisigo niyicariye mu rwa Gasabo aho rwagukiye, ndenzeho mvuge ni humura, uzagafata. Kera niwe ariho uriho none, kera niwe wavugaga uravuga none, kera warahekwaga uba urigenza none, n'ejo h'ejo, ndavuga ejo bundi, muri mubazi y'Imana wabona haparitse akanyabiziga kakuzengurutse isi udahagurutse. Njye singavuze mu mazina, Imana itamenya ko naharungurutse ikahaparukura, ikahaparika akagare ngo nzasaze ndi umunyonzi. Ngerekanye iteteho ntacyo upfa na Imana ni umubyeyi sha. Gusa ibi biratinze, ndi gusekwa bigatinda, inkuru z'imisozi ziranganira, nyiramubande zirasuzugura, zirasubiramo. Nanavuze ngo kuko nta mafaranga, ubundi amenye ngo yazanywe nande ko yaje kudusumbanya? Nawe se n'ikirori rusange ni agaprofise, ndicara inyuma, imbere hakicara amafaranga. Umuhanda wa leta ngendera ubuntu, ndagendera ku ruhande ngo hagati ntagongwa n'amafaranga. N'amashuri yakangaburiye n'izo atandatu kaminuza yizwe n'amafaranga, amanyagwa y'ibipapuro mwe namwe ari n'imibare idafatika mu ikoranabuhanga. Ubundi yazanywe nande ko yaje kunkoraho? Kubwo kuba nayo niruka inyuma y'abandi, gusa nanjye ninyabona bazanyiruka inyuma. Izo korosi nizo zatubujije amahwemo, kandi ayo manyagwa aranadushukana benga kuba n'ibipfuye nakuzura, arakureka akisangira undi agasigara akurebereye ukuresha, ariko ndanga nkanayashaka. Ntibambere urukundo rwanjye cyenda ngutake nkuvuge ukuri, ndavuga umwari muziranenge. Ati: "Ceceka se, turabizi ko uzi kuvuga." Ubwo kandi nabwo nkazira amafaranga, amanyagwa afite imbaraga asigaye anarongora kabaye. Maze rero nkubwire, nugafata ntuzafate miri, nugafata uzafata ukuboko nanjye unzamura ungeze aho nigeza, yenda nanjye nduhuke uyu muruho ndi hano none. Kurya uyu munsi, ejo nkaribwa n'inzara, kubaho nariho kandi ndiho bihinduka inzozi. Maze Gerard umwambi utamitse uforwe, urekurwe wahuranye inkuta muri yombi, asatire ubwo bugenge, nzagushimira nyuma. Genda rubadukana iba ku muhungu wanga ubugwara, umwambi utamikiye umwanzi, udatinya aho rushyushyu, utabarira mu ba mbere bakamwikanga imirindi atarahagera bati: "Muhunge inzovu ibyivanzemo." Umusizi uhangana ubuhanga, akarara numva ahanga, agahura n'ingorane, agaharanira guhangamura imitima y'abakunze kubw'imitoma, n'uwinangiye akamugarura mu rukundo. Atunkumbuje urwanjye kamamagara urwanjye ruze ntuze nkunde ngwize ituze, hehe no kubabarira mu rukundo. Nyumva ibisigo bya Gerard, Inganzo izira kuganzwa.